Computer igira ibice bibiri by'ingenzi. Hari abantu benshi bagiye bansaba kuvuga kuri ibi bintu, nyaboneka bansaba gusubira inyuma kugira ngo tubanze turebere hamwe ibice bya computer bigaragara inyuma ndetse n'ibigaragara imbere, hanyuma tubone kwinjira imbere. Byari bikwiriye rero. Akanya rero nakangaka, nyamuneka ibuka banze ukore subscribe, baza ukanda kuri subscribe. Niba utarabikora, nyamuneka ihangano bikore, niwo musanzu, ni nkunga yawe rwose, bikore ntacyo bigutwaye, nurangiza unyeganyize kuri ukazogera. Hanyuma rero twihuse, machine ifite ibice bibiri, hari hardware na software. Ibiri soft ni ibice byose babiri imbere udashobora gufata n'amaboko yacu. Izi folders zirimo hano, izi ngizi zose ziba ari soft. Hanyuma hakaba n'ikindi gice cy'imbere tuba tubona n'amaso yacu, nk'iyi screen inyuma, cyangwa se hano kuri keyboard hano hari ndetse no kuri mouse, ibyo byose biri hard. Hanyuma uyu munsi ndashaka ngo dutinde cyane kuri kino gice cya hard hano kuri keyboard. By'umwihariko twibande cyane hano kuri mouse. Turakoresha mouse iri hard, iyi ngiyi imbeba tugendana mu ntoki, hamwe n'iyi mouse iba iteye kuri machine. Nido tugiye kwibandaho, tubanze tubyumve neza n'uburyo bikoreshwa, hanyuma nawe ufate ya mbere uzaje ubikoresha neza kandi ubisobanukiwe. Nkuko bisanzwe rero hano kuri mouse, yaba mouse iyi ngiyi igendanwa tugendana mu ntoki, cyangwa se mouse iyi ngiyi yo kuri machine, mouse iba ifite ibice bibiri. Haba hariho left click na right click, aho hantu hose turahifashisha. Hanyuma rero iyo witegereje kuri iyi mouse iri dufite hano mu ntoki, uruhande rumwe rw'ibumoso niho left, hanyuma mu ruhande rw'iburyo niho right. Hanyuma hano hejuru hakaba n'akandi kantu, kano kantu dukoresha mu scrolling. Scroll akanga kurabibona, iyo ugakaraze umanura ura scrolling down, wagakaraza uzamuka scrolling up. Hanyuma rero ibyo ngibyo nibyo tushobora kubona hano kuri mouse, cyangwa se iyi mbeba dufite mu ntoki tugendana. Hanyuma uko ikoreshwa twihuse cyane, tuvuge urugero, niba ushaka guselectinga uraza ugafata nk'uko wakayifashe kuri iyi ngiyi yo kuri machine, ugafata hano kuri left click, hano kuri left side, kano kantu kari mu ruhande rw'iburyo, ukaza ukagakanda, warangiza ukamanura ugenda scrolling, ugafashe nk'uko n'ubundi wawufashe ino left click side yo kuri machine isanzwe. Hanyuma warangiza ukarikura, ukabura selectinze icyo washaka guselectinga. Hanyuma rero uko dushobora gukora scroll down tudakoresheje kano kantu ko hejuru, waza ugashiraho kano ka mouse cyangwa kano ga flash kaba karimo, warangiza ukakanda left click ukamanura gutya. Ubwo rero hano ushobora gukora scroll ukoresheje ino mouse yo mu ntoki, ukoresheje kuri kano kantu ga scrolling down, cyangwa se ufashe left click. Hanyuma rero ushobora kwifashisha mu buryo bwo gukopia, selecting icyo ushaka kugira, ugakanda right click, hanyuma ukajya kuri copy cyangwa se kuri cut, ukabikora uko ubyifuza. Ni kimwe rero nanga kuri mouse iyi ngiyi yo kuri machine, nk'uko iri kugaragara, nayo ifite bya bice bibiri, ifite left click and right click, urabona hano n'ebyiri. Naho kugira ngo uyikoreshe rero ugenda ushyiramo urutoki gutya, ugashyiramo urutoki utembereza ka flash kaba karimo imbere, ugenda ugashyira kuri folder cyangwa se kuri app ushaka gufungura. Ushaka gufunga Microsoft PowerPoint ugashyiraho, warangiza ukaba wafungura. Hanyuma rero niba ushaka gufungura zino folder zirimo imbere, nayo urabibabwiye, ukora double click. Niba ushizeho gutya uhita ukora double click muri screen hano muri mouse yawe, cyangwa se ugakanda left click inshuro ebyiri wihuse, ikaba irafungutse. Nyamuneka rero yaba mouse iyi tugendana mu ntoki cyangwa iyi yo kuri machine, byose bikora kimwe. Font rero nk'uko bigaragara ni uburyo bwo gutunganya inyandiko yawe ukayikora mu buryo bwose ushaka. Font kugira ngo tuyumve neza, reka twifashishe ino nyandiko. Font means customize your text using advanced font and characters option to give it exact look you want. Uyikora uburyo bwose ushaka ko iba imeze. You can add variety of style and color your text, as well as usually effect like strike through, suspect. Mbese ni uburyo bwo gukora inyandiko yawe uko uyifuza. Muri kino cyero cya font dusangamo iki? Hano dusangamo text font. Pick new font for your text. Ango ushobora guhitamo inyandiko yawe ukuntu iraza kubimeze. Twagera ahangaha tugasanga harimo font size, ni uguyihereza ingano. Hanyuma ahangaha nk'uko bigaragara, increase font size and decrease font size, sentence case and upper capitalize, byose tugiye kubibona muri kano kanya. Hanyuma ahangaha dufite, turabona hano habanza ni border, hano hakurikiraho italic, underline, ndetse n'utugunda twaza tuturebaho. Twihuse cyane, reka tunyaruke. Mbere na mbere turahera kuri hano kuri text, font text. Ahangaha ushobora guhitamo iyi nyandiko yawe ukayiselectinga. Shortcut yo guselectinga dukoresha Ctrl A, ugaselectinga byose. Ngo nako murakamenye, warangiza ukaza tugahitamo font text dushaka gushyiramo. Nina dushyiremo Times New Roman, urabona iba yamaze kugeramo. Hanyuma kabiri turakurikizaho font size. Ushobora gushyira muri 12 inyandiko yawe ikaba ingana gutya. Hanyuma rero tugere hangaha kuri increasing font size. Dushobora gukoraho bikagenda bigabanuka nk'uko uri kubibona. Ahangaha bikagenda. Hanyuma ahangaha
tugiye hano iyo ugiyeho sentence case, interuro zitangira igika zigenda ziyandika zitangijwe n'inyuguti nkuru nk'uku nguku. Hanyuma rero wamanuka hano hepfo kuri lower cases, ubwo ntago bitangizwa n'inyuguti nkuru. Wajya hanga kuri upper ukawubishize mu nyuguti nkuru byose. Hanyuma rero wazana kuri capitalize each word, buri jambo ryose ritangira rigomba kuba ritangijwe n'inyuguti nkuru nk'uku nguko biri kugaragara. Hanyuma rero ahangaha naho shizeho dore ukuntu byaba bimeze. Hanyuma ikiza nuko washyira kuri sentence cases. Hanyuma kuri title ushobora kwifashisha, ushobora gukoresha kuri title ya document yawe, ushobora gukoresha iyi capitalize each word. Tumanuka hano hepfo rero, hano border ubirabibodaringa byose bikaba biri mu nyuguti zitsindagiye. Hanyuma ahangaha ni itariki biba bihengamye bimeze uku nguko. Underline shiraho ugaca umurongo, ushobora guca umurongo ku nteruro ya mbere cyangwa se iya kabiri. Hanyuma rero ahangaha kuri kano kantu ubona ushobora kuba ushaka kwandika itariki, ina tuvuge niba ushaka gushyiraho th kuri itariki 15, itariki 15 ushobora guhita ugakanda hano ugashyiraho t15 gutya. Nuko iyo ushaka gukora kugira ngo bisubire mu mwanya byari bimo, komeza wandike urongera ugakandaho, hanyuma ugakomeza ukandika mu buryo busanzwe. Hanyuma rero niba ukeneye gushyiramo amabara muri document yawe, ushobora gushyiramo amabara unyuza ahangaha. Hano hantu habanza handitse AB, amabara ibara ukizemo rijya mu nteruro ni amabara yo mu nteruro cyangwa se mu itsinda ry'amagambo. Ukaza ugashyiramo ibara muri buri nteruro, hanyuma nk'uku nguku urabibona amabara zari mu nteruro. Hanyuma rero aya mabara akurikiyeho yo hano kuri in these colors automatic, ahangaha amabara azaza ari mu magambo mu buryo busanzwe nk'uku nguku. Rero bigaragara dushyiremo turebe amagambo yonyine niyo azahinduka. Hanyuma rero ukashyiramo ibara wumva ushaka. Hanyuma tukomeje cyane tuze tugere ahangaha, urabona uramutse ugiye ahangaha waba ushaka guhindura tekinike z'inyandiko yawe, urabona ushaka gushyiramo gutya bikamera uko we ubyifuza. Ibi ngibi ushobora kuyikora nka title cyangwa se ukabishyira mu rindi jambo ryihariye ukeneye ko riba rigaragara mu bundi buryo muri document yawe. Nuko nguko rero byari bimeze. Twagarukira ahangaha tukazakomeza muri video ikurikira. Nyamuneka mwibuke mukore subscribe, share ndetse na like, kandi mukomeze murayikinge zino video kugira ngo mwongere ubumenyi, kuko isi turi kwerekezamo n'isi y'ikoranabuhanga. Mbararikiye mwese gukomeza gukurikirana aya masomo ari online. Ciao ciao, ndabakunda, ni Chatayima, nawe utaha.